Ni ibisanzwe ni kuri The Change Service TV aho tubagezaho ibitandukanye mu mategeko y'umuhanda. Twabazaniye uyu munsi kubigisha ibinyabiziga ndetse n'amoko yabyo kugira ngo buri muntu wese abashe gusobanukirwa. Turabagezaho ubwoko bw'ibinyabiziga, aho tubagezaho ibinyamitende, tukabagezaho ubwoko bw'imodoka, tukabagezaho amapikipiki, tukabagezaho amagare. Iyo tuvuze ikinyabiziga twumva neza ko kari ikintu cyose kigendeshwa n'ibikigize cyagenewe gutwara abantu n'ibintu. Buri muntu wese udukurikiye ashyireho amaso kuri kino kiganiro ndetse na rino somo kugira ngo abashe gusobanukirwa. Nkuko twari tumaze kubibabwira, turacyari ku isomo rijyanye cyangwa ryerekeranye n'ibinyabiziga. Ikinyabiziga ni ikintu cyose gifite inziga. Iyo tuvuze inziga ni amapine y'ibinyabiziga kigendeshwa n'ibikigize cyagenewe gutwara abantu n'ibintu. Icyo nicyo bita ikinyabiziga. Amoko y'ibinyabiziga. Amoko y'ibinyabiziga ari mu bwoko butatu. Harimo imodoka, harimo ibinyamitende, harimo n'amapikipiki. Reka dutangirire ku modoka. Imodoka ni ikinyabiziga icyo ari cyo cyose gifite inziga enye cyangwa zirenga ariko gifite moteri, kitari ipikipiki, kitari ikinyamitende, kitari na velomoteri. Icyo nicyo bita imodoka. Mu bwoko bw'imodoka harimo remoroke. Remoroke ni ikinyabiziga cyose cyagenewe gukururwa n'ikindi kinyabiziga. Ikinyabiziga cyose cyagenewe gukururwa n'ikindi kinyabiziga bacyita remoroke. Niho hazamo na makuzungu. Makuzungu ni remoroke iyo ari yose yagenewe gufatishwa ku kinyabiziga kiyikuruye ku buryo uburemere bwayo bushikama ku kinyabiziga kiyikuruye. Byumvikane neza. Makuzungu ni ubwoko bw'iyindi remoroke, ariko iyo remoroke yo ikururwa yabanje gufatishwa ku kinyabiziga kiyikuruye ku buryo uburemere bw'iyo makuzungu bushikama kuri icyo kinyabiziga. Turagenda tureba amafoto agenda abisobanura anabyerekana. Uburebure bwa makuzungu bupima metero 17 na santimetero 40. Hari kandi remoroke ntoya. Iyo tuvuze remoroke ntoya ni remoroke iyo ari yo yose itarengeje ibiro 750. Remoroke iyo ari yose itarengeje ibiro 750 yitwa remoroke ntoya. Turakurikizaho ikinyabiziga gifatanyije. Iyo tuvuze ikinyabiziga gifatanije ni ikinyabiziga cyose gikururana. Iyo tuvuze gukururana ni ugukomatana. Ikinyabiziga cyose gikururana kigenda nkaho ari kimwe ari ikinyabiziga gikuruwe, aricyo bita remoroke, ikindi ari makuzungu. Muri rusange ibinyabiziga bikururana, kimwe ari makuzungu, ikindi ari remoroke, mu ijambo rimwe bavuga ngo ni ikinyabiziga gifatanije. Turacyakomeza ibinyabiziga bikururana muri rusange. Iyo tuvuze ibinyabiziga bikururana ntabwo bigomba gukururana birenze bitatu, kereka byatangiwe uruhushya na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu. Iyo ibinyabiziga bikururana ntabwo bigomba kurenga bitatu bikururana. Noneho ikinyabiziga kimwe cyangwa se inyamaswa imwe iba ikuruye ibinyabiziga bindi. Ntago ikinyabiziga kimwe gikurura ibinyabiziga birenze bibiri, kereka byatangiwe uruhushya na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu. Hari n'inyamaswa zikurura ibinyabiziga. Iyo inyamaswa zikuruye ibinyabiziga ntago zigomba gukurura ibinyabiziga nabyo birenze bibiri, kereka byatangiwe uruhushya na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu. Ayo ni amoko y'ibinyabiziga nk'uko musanzwe muyumva muyabona, kimwe n'uko abandi baba batabayazi, ariko The Change Service yabazaniye igisubizo kugira ngo buri muntu wese utaruza amoko y'ibinyabiziga ayamenyere kuri ino channel. Turacyakomeza mu binyamitende. Ibinyamitende nabyo ni amoko y'ibinyabiziga. Ibinyamitende ni ibinyabiziga byose bikoreshwa n'ingufu z'abantu. Ibyo nibyo bita ibinyamitende. Mu binyamitende harimo amoko abiri. Hari ibinyamitende bifite moteri n'ibinyamitende bidafite moteri. Ibinyamitende bidafite moteri ni ibinyamitende bikoreshwa n'ingufu z'abantu. Icyo gihe ibinyabiziga byose bikoreshwa n'ingufu z'abantu biba byitwa ibinyamitende. Urugero, igare, utugare tw'abana, utugare tw'abafite ubumuga,
utugare dutwaye abarwayi ndetse n'ingorofani. Ibinyamitende cyangwa se ibinyabiziga bikoreshwa n'ingufu z'abantu ntabwo byemerewe kugira ibyapa bibiranga cyangwa se ibimenyetso bibiranga, kimwe n'amatara. Icyo gihe ntabwo byemerewe kugira amatara kuko nta moteri biba bifite ibyo binyamitende. Icya kabiri, bishobora kandi kuba ibinyamitende bifite moteri, nibyo tugiye kureba. Urugero dusangamo velomoteri. Velomoteri iyo tuyirebye cyangwa tuyumvise ntabwo tuyisinyifiye tuvuge ngo iyi ni velomoteri, ahubwo tubibwirwa n'iki? Izaba velomoteri igihe izaba ifite moteri ifite ingufu zitarengeje santimetero kibe 50, ifite kandi kilokaveya enye cyangwa ikoreshwa umuvuduko wa kilometero 60 mu isaha. Icyo gihe hakurikijwe uko yakozwe. Icyo gihe velomoteri nibwo uzabona yuko ari velomoteri kubera ko izabirangwa n'ibyo tumaze kuvuga. Ku mashusho murahasanga ibishushanyo cyangwa se amafoto agaragaza velomoteri iyo ariyo. Utaruyizi ayimenye cyangwa se ayisobanukirwe. Hari ibinyamitende bifite moteri ariko bifite inziga 3 cyangwa 4. Ibyo nibyo biri kuri ano mafoto muri kureba mwese. Bizaba ibinyamitende bifite moteri ariko bifite inziga 3 cyangwa 4. Icyo gihe moteri yabyo izaba ifite ibiro 400. Ikindi kandi ikaba ifite kilokaveya 15. Iyo tuvuze kilokaveya izaba ari ingufu ziri muri moteri. Ikindi kandi iyo moteri izaba ipima santimetero kibe 350. Nicyo kizakwereka ibinyamitende bifite moteri kandi bifite inziga zirenze 4 cyangwa 3, nibyo uzasangamo ibinyamitende bifite moteri.